twongeye kubasuza kandi tubahe ikaze bakunze Imana Media. Njye wabasuza nitwa Viviane nk'uko bisanzwe. Ni ka kanya ko kuganira ku buzima bwacu, inkuru zitandukanye. Uyu munsi none tugiye kurebera hamwe ibyiza by'ipera. Ipera, urubuto rw'ipera. Ese bimara iki? Tugiye kurebera hamwe noneho ubuzima bwacu kugira ngo bugende neza hari ibintu tujya dukenera kwifashisha. Wenda se imiti, ibiribwa, ibyo twisiga. None tugiye kurebera hamwe ibibabi by'ipera ese bimara iki mu buzima bwacu. Tuba duhari ku bwanyu rero nimuze kujya kure. Amapera ni imbuto ziboneka mu bice bitandukanye by'igihugu kandi zigakundwa cyane cyane n'abana. Ariko ibyiza by'amapera ntibigarukira ku mbuto gusa. Ahubwo abahanga batandukanye mu by'ubuzima bavuga ko ibibabi by'amapera ndetse n'igishishwa cy'igiti cy'ipera bigira akamaro gakomeye cyane mu gukemura ibibazo by'ubuzima bitandukanye byibasira umubiri w'umuntu. Twifashishije urubuga therapymagazine.com bavuga ko kunywa icyayi cy'ibibabi by'amapera bifasha cyane mu kugabanya ingano y'ibinure bibi cyangwa se cholesterol mu mubiri, ahubwo kikongera ibinure byiza bikenewe mu mubiri bya bindi nyeto dukeneye kugira ngo tubashe kubaho neza. Ibibabi by'amapera kandi bivura indwara zitandukanye zifata ishinya, zigatuma umuntu yumva ishinya imubabaza cyangwa se ikabyimba cyangwa se amenya akamubabaza. Guhekenya ibibabi by'amapera bigabanya ubwo bubabare bwo mu ishinya no mu menyo. Ariko cyane cyane ngo ibyo bibabi bivura udusebe tuza mu kanwa tukababaza cyane. Ibibabi by'amapera binafasha kandi abantu bagira uruhu rwo mu maso rugira utuntu tw'uduheri dukira hagasigara amabara y'umukara. Iyo umuntu afashe ibibabi by'amapera akabisekura akabivanga n'amazi makeya akabikaraba mu maso mu gitondo cyangwa se akabikaraba mu maso mu gitondo nimugoroba ngo bivure utwo duheri mu maso. Rero niba ufite utubara tw'umukara aho uduheri twagiye ducyura ugasigarana inkovu, fata ibibabi by'amapera ubisekure uvange n'utuzikeya ubikarabe mu gitondo na nimugoroba ugiye kuryama wihanagure neza nta mavuta wisize tuzagenda dukira. Ku bantu barwaye diyabete rero ngo kunywa icyayi cy'ibibabi by'amapera kenshi nibura rimwe ku munsi bifasha mu kugabanya isukari mu maraso ku buryo bw'umwimerere. Ibibabi by'amapera kandi ni umuti ukomeye mu komora ibisebe. Uwo ngo ni umuti wakoreshwaga n'abakurambere mu binyejana byinshi byatambutse, ugakoreshwa mu komora ibikomere igihe umuntu yabaga yitemye cyangwa yakomeretse cyangwa yasitaye cyangwa wenda hari ikintu cyamwishe, kandi ugakoreshwa no ku bana no ku bantu bakuru. Nubwo ngo ukoreshwa ku bana, ku ngimbi, ku bantu bakuru, ingeri zose. Uko bikorwa rero kugira ngo nyine uwo muntu akire ibisebe ni ugufata ibibabi by'amapera umuntu akabisekura nyuma akabivanga n'amazi makeya akabirambika ku gisebe nibura umunota umwe, ugafata ikivuge cyabyo urasekura ugavanga utuzi dukeya bikaba ikivuge ukabifata ukabimadika ahantu wakomeretse hanyuma ukabimazaho umunota umwe bigenda neza rwose urakira. Ibibabi by'amapera kandi ngo bifasha abantu bagira ikibazo cy'umusatsi ucika. Hari abagore cyane cyane impamvu z'abagore ni uko abagore ngo bakunda kuvuga ngo ubwiza bw'umukobwa ni umusatsi. Abagore bakunda umusatsi tuba twumva twarinda iyo dufite umusatsi mwiza. Rero abantu bafite umusatsi ucikagurika bituma ibibabi by'amapera bituma ugira umusatsi mwiza kandi ukomeye. Uburyo rero babikora ni ugufata ibibabi by'amapera umuntu akabitekana n'amazi bikabira. Umuntu akabitekana n'amazi bikabira nyuma akareka bigahora bikaba akazuyazi akayameshesha mu mutwe asa n'unanura uruhu rumeraho umusatsi nuba usa n'umasa ugenda worosaho umusatsi ushobora no kubaho dututa niba ufite umusatsi hanyuma ukagenda ushyira ku mubiri ukagenda usa nk'umasa ahamera umusatsi. Rero niba ufite ahantu umusatsi utajya umera cyane butareshya nyuma n'imbere ufata ibibabi by'amapera ubibize mu mazi hanyuma ugende ushyira mu musatsi wawe umaze kuba akazu yazi. Hanyuma rero ku rubuga guavafact.com nanone twifashishe duteguriye inkuru bavuga ko icyayi cy'ibibabi by'amapera gifasha cyane mu kurwanya ibibazo bitandukanye byibasira impyiko. Ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka wa 2014 bukozwe n'icyitwa International Journal of Research in Medical and Health Sciences bagaragaje ko ibibabi by'amapera bigitoshye
bifasha mu gukemura ibibazo by'impyiko bitandukanye, harimo kuvura indwara zibasira impyiko. Kuri urwo rubuga kandi bavuga ko ushaka gukoresha ibibabi by'amapera agamije gufasha impyiko afata ibibabi 15, nubwo ngo utubabi 15 kamwe tudatu ne tantatu kajya kuri 15 by'amapera bigitoshye, nubwo ngo bitaruma kwa kundi bigitoshye, akabishyira muri litiro y'amazi akabiteka nibiri minota 15, nyuma akabihoza agatangira kubinywaho. Rero iyo unyweye ayo mazi watetse ibibabi by'amapera rwose ngo bikuvura indwara zijyanye n'impyiko. Bavuga ko kandi nanone rero ibibabi by'amapera bifasha cyane abantu bifuza gutakaza ibiro, kuko bituma isukari ititsindagira mu mubiri. Ibibabi by'amapera byongera icyitwa enzyme digestive, bisukura inzira y'igogora bigatuma igogora rigenda neza kandi n'inyanda igasohoka neza. Ubushakashatsi bwinshi bwagaragaje ko ibibabi by'amapera byongera icyitwa re-metabolisme. Iyo metabolisme ikaba igira akamaro gakomeye mu gutwika za kalori, kalori zituruka mu byo umuntu yariye. Kandi urwo ngo ni rwo rufunguzo rwo gutakaza ibiro no kunanuka mu gihe umuntu abyifuza. Rero niba ufite ibiro byinshi bibangamye, hari igihe uba ubyibushye cyane cyane ubona nyine nawe atari ubuzima wifuza gutakaza ibiro, fata ibibabi by'amapera bizagufasha. Ibibabi by'amapera kandi ngo bivura impiswi. Uko bitegurwa, niba urwaye diyande cyangwa urwaye impiswi cyangwa se kwiruka, abantu babyita mu buryo butandukanye bitewe n'aho uturuka. Ni ugufata ibibabi by'amapera bakabivanga n'imizi y'igiti cy'ipera bakabibiza mu mazi bikamara iminota 20, nyuma byamara guhora umuntu urwaye impiswi akajya abinywaho kugeza akize. Ibi rero biragufasha bikagufumisha cyane cyane. Ibibabi by'amapera kandi nanone bifasha abagabo n'abagore kurumbuka fertility, kuko byigiramo icyitwa folate cyongerera abagore amahirwe yo gusama, ndetse na likopene yongera intangangabo. Ibibabi by'amapera nanone kandi bifasha abantu bagira umuvuduko w'amaraso uri hejuru. Kuringaniza umuvuduko w'amaraso ni kimwe mu byo ibibabi by'amapera bikiza ku buryo bukomeye cyane, kuko bifasha amaraso kunyura mu mitsi yose y'umubiri uko bikwiriye. Ibi byose twari turi kubabwira ariko ntibikuraho ko igihe umuntu yumvishe ari indwara yamuzamutsemo mu zavuzwe haruguru zishobora kuvurwa n'ibibabi by'amapera yumvishe, agomba kujya kwa muganga mbere na mbere kugira ngo bamusuzume banamuvure cyangwa se bamugire inama. Nubwo tuba tuvuze rero ko ibyo bibabi by'amapera bigufasha no buryo bw'umwimerere, n'uburyo ushobora kugufasha bitakaze cyane. Rero niba wumva urwaye, gana muganga agufashe cyane. Reka mbashimire, nitwa Irabizi Viviane. Niba wifuza kugira ikintu tubwira, kutwandikira muri comment, kandi niba ufite igitekerezo rwose turaza kuza kwishimira kuyibona muri comment. Kanda subscribe niba utarakora subscribe. Niba uje ku Imani Media bwa mbere, kanda kora ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza Imani Media izajya iba yaguteguriye. Ndabashimiye cyane rwose, mba mpari ku bwanyu ubutaha tuzaganire kuki. Ndabashimiye cyane.